nibyo reka mbasuze kandi bifurize kugubwa neza mbone kubaha ikaze uyu munsi wa none tariki 22 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2026 twongeye kugaruka muri studio rero mu makuru akomeye cyane amaze kuba yatangazwa aho kandi abarimo Crone Nanga Yeburo yamaze kuba yafatwa nk'umwe mu bashobora kwicwa kandi bigizwemo uruhare n'abarwanya umutwe twaje na 23 ibiraturuka kuki cyangwa se biraterwa n'iki ndaza kubikubwira naho kandi umutwe wa 23 uragirwa amajanja mu gukurwa mu mujyi wa Bukavu nyamara ibivugwa na Colonel Nanga bishobora kuba buguri bishyira amahirwe ndetse meza cyane ku mutwe wa 23 kubera yuko kuri ubu ngubu M23 iri ku gitutu gikomeye cyane cyuko ishobora kuba yakurwa burundu no mu mujyi wa Bukavu nkuko byagenze mu mujyi wa Uvira abarwanya 23 nyuma yo kuva mu mujyi wa Uvira kuri baravuga ko bashaka kuba bawusubiramo mu gihe kandi nyamara bigaragara ko na Bukavu iri bubi kuba bayivamo Kamanyora bihagaze bite ibyo bice byose turaza kugenda tubigarukaho bice biri kuvugwamo imirwano hagati ya FARDC ndetse no mu twa 23 ibice byaramukiyemo urugamba mu masaha y'igitondo ya kare unyemerere kandi twinje no mu yandi makuru agiye atandukanye cyangwa se no mu zindi ngingo zigiye zitandukanye tugende mu by'ukuri twimata turatudondosha reka twanzike duhere kuri inkuru ya Colonel Nanga Yeburo umuhuzabikorwa w'abarwanyi ba 23 cyangwa se ihuro AFC Alliance Fleuve Congo Colonel Nanga yamaze gutangaza yuko ngo abarwanyi 23 bishoboka ko bashaka kubava muri uyu mujyi wa Bukavu kubw'igitutu cy'ubutegetsi bwa Tshisekedi ndetse n'abamufasha nkuko avuga ko ari nako byagenze kukuva mu mujyi wa Bukavu uyu avuga ko ngo akurikije ibyo abona bishoboka cyane ko 23 mu minsi iri imbere no mujyi wa Bukavu ushobora kuzasabwa kuvamo ibi akimara kubivuga biravuga ko hasotse amatangazo y'abashyigikiye icyitwa 23 bavuga ko rwose ngo uyu mugabo akwiye ibihano bikomeye cyane birimo no kuba yaraswa ariko kandi nanone ibi ngo bikaba bivuga ko inyuma y'amarido bitoroshye nyuma yuko atangaje aya magambo yuko M23 ngo ishobora kwitegura cyangwa se gutangira kwicara irimenge iziko n'isaha ku isaha ishobora kuba yava mu mujyi wa Bukavu abandi batinya mara birashoboka kuko Uvira niyo yarikaze ndetse igice bari barakwaniriye cyane bibasabye n'imbaraga nyinshi batinaswe Bukavu ibi ariko biravugwa bikavuga ko bishobora kuba biri kuba M23 nyamara ishobora gutangaza aya magambo ari nko kwikura mu gisebo kuko mu by'ukuri ngo n'ubundi mu busanzwe hari gahunda ikomeye cyane cyangwa se igambiriwe igamije gukura izi nyeshyamba muri uyu mujyi wa Bukavu amakuru akaba avuga yuko hejuru y'ibyo ngibyo mu by'ukuri umutwe w'abarwanyi 23 ushaka kuba rero watangaje mu rwego kuzagaragaza ko ari wo washatse kuvana none mu mujyi wa Bukavu mu rwego rwo kubahiriza amasezerano ndetse amahame ngenderwaho n'ibiganiro byagiye bisinwa mu ntambwe ziterwa hagamije kugera ku mahoro nyamara mu by'ukuri atari uko bimeze cyangwa se atari ko kuri ahubwo ari ugutsindwa kugaragara gukomeje kugenda kugaragara mu bice bibarizwamo izi nyeshyamba z'umutwe wa 23 igisirikare cya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kiravuga gukoresha ibitwaro biremereye cyane ndetse n'ingufu zidasanzwe mu kongera ubushobozi bwo kurinda umujyi wa Uvira uherutse gufatwa n'uruhande bikavuga ko kandi ubwo buryo birimo bigenda bikorwamo hari na gahunda ikomeye cyane igamije cyangwa se ishyira ku ntego ibikorwa byo kwinjira mu mujyi wa Bukavu biragenda bite M23 iraza guhara uyu mujyi wa Bukavu mu by'ukuri nawo bigaragara ko abitwa Blackwater Hibu Special Force ingabo z'u Burundi Wazarendo aba bose bamaze kugenda kabisa bashyira mu mitwe yabo ndetse no mu ntego zabo yuko umujyi wa Bukavu nawo bagomba kuba bufata biravuga ko usibye utwo duce si twonyine gusa Kamanyora nayo ngo M23 igomba kuba yahava ni mu gihe nyamara ku munsi w'ejo hashize bakoze inama ikomeye cyane yarimo n'abangaba barimo ba Colonel Nanga
ku rusengero rw'abametodiste, ariko bikavuga ko ngo ibi byari bigamije kuhimba uburyo ndetse n'amayeri agamije kuguma muri ibi bice hifashishijwe icyitwa mu by'ukuri ibikorwa ngo biri gukorerwa abitwa abo mu bwoko bw'abanyamurenge mu duce ubutegetsi bwa guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo baherutse kugeramo. Ibyo rero ngo hariho gutekereza ko bishobora kubaha amahirwe ashoboka cyane mu kongera kwisubiza ibi bice, ariko bamwe mu bavugwagaho ihohoterwa ahubwo nibo bagarutse bavuga ko ibyo ari ibikorwa byahimbwe kandi basabwe ku gahato kuva muri ibi bice. Ayo rero akaba ari amakuru akomeje kugenda amenyekana hano muri Kivu y'Amajyepfo agaruka ku bice bigiye bitandukanye ubutegetsi bwa guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bukomeje kugenda bushyira rwose mu biganza. Perezida Felix Tshisekedi Tshilombo aragaragaza ko igihugu kigomba gusubira ku murongo, ni mu gihe Human Rights Watch ivuga ko kandi bikwiye ko 23 isubira inyuma ndetse n'ibihugu bifasha uyu mutwe bigahagarika iyo nkunga. Ikindi kigomba ngo kuba cyakwiyongeraho cyangwa se andi makuru atangazwa kuri inshuro nuko abagize itsinda ry'umutwe wa 23 basabwa guhita bahagarika ibitero byabo ku bice cyangwa se ahabarizwa FARDC nyine nk'uko byumvikana. Ubutegetsi bw'u Burundi bushinja umutwe wa 23 gukorana bya hafi n'umutwe wa Red Tabara, ndetse ngo ibi bigashyira igitutu ku butegetsi bw'u Burundi no gukomeza gushyira ingufu muri izi ntambara zo kuba mu by'ukuri bakora ibikorwa bigamije guhagarika uyu mutwe wa 23 mu gutekereza ko u Burundi bushobora kuba budatekanye mu gihe 23 yaba ikomeje kugenda ikorana bya hafi rwose cyangwa se iri kumwe n'uyu mutwe wa Red Tabara. Ariko u Burundi bukavuga ko ngo bufite amakuru ko Red Tabara nayo nk'uko bashinja umutwe wa 23 kuba igikoresho cy'u Rwanda, ngo na Red Tabara byaba ari uko nguko. Ese niko bimeze, niko bihagaze, uko niko kuri? Nibyo dukomeza kugenda tureba umunsi ku wundi, tureba kabisa uko biba bihagaze. Tukiri Bukavu bihinduye isura, ntago amazi akiri yandi, uramenye niba woga impagaze. Biravuga ko bamwe mu by'ukuri bamandi bakenga rwose, cyangwa se babandi bavuga bati nyamara iri shyamba se ryeru bo bamaze gukuramo utwabo, cyangwa se bamaze gukuramo akabo karenge, bagira batya barahunga baravuga bati tuzaba tugaruka nibidakomera. Biravuga ko kugeza uyu munsi amakuru aravuga yuko hari ibiri guhwihwiswa muri mujyi wa Bukavu, ko abaturage basabwe bafite amamodoka amapikipiki kuba maso cyane nyuma yuko ngo bishobora gutwarwa ndetse hashobora no kwaduka ibikorwa by'umwuka mubi isaha yari yose bikaba byatwarwa, ndetse abandi bafite amaduka bakaba basabwe kwitonda. Ubu hari icyo twakwita nka tension yashyizwe hano mu mujyi wa Bukavu rwose, kubera yuko ngo isaha ku isaha barabona ko ibintu bishobora kuba byahinduka. Si ibyo gusa, ibi biragenderana n'igikorwa cy'ubusahuzi cyangwa se ibikorwa by'ubusahuzi byakomeje kugenda bivugwa muri iyi myanya cyangwa se muri ibi bice. Habaho gusaba ngo kwitonda cyane ndetse no kugerageza gushyira ingufu mu bikorwa by'umutekano. Ubu rero ngo hateye ubujura n'ubusahuzi, nyamara ibingibi biri no kugaragara mu minsi yasije rwose mu mujyi wa Uvira mu mashusho ndetse yagiye akwirakwizwa, ngo ubwo izi nyeshyamba z'umutwe wa 23 zageragezaga gusohoka muri uyu mujyi wa Bukavu. Biratekerezwa rero ko n'iki cyaba ari ikindi kimenyetso simusiga kigaragaza ko iherezo rya 23 mu mujyi wa Bukavu naryo kabisa ryaba ryamaze kugera, cyangwa se iminsi yabo mu mujyi wa Bukavu ndavuga 23 yabigeze ngo bawuvemo. Igisirikare cya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntago baratangaza igaruka ryabo byeruye, cyangwa se niba bafite gahunda yo kwinjira none muri uyu mujyi wa Bukavu. Ariko ibikwirakwizwa cyangwa se ibyakomeje kugenda bivugwa, ibyakomeje kugenda byerekanwa, biratanga ishusho nyakuri yuko umujyi wa Bukavu kugeza uyu munsi ni igice twavuga ko kiri kuri tangent, ni igice isaha yari yose ibintu bishobora kuba byahinduka
ndetse uwo bita Clone Nanga we yabivuze, bamwe mu ba M23, bamwe mu ba muri twirwaneho mu by'ukuri bamutera amabuye, ariko uyu mugabo aravuga ati turabona igitutu Kinshasa iri kudushyiraho gishobora no kudukura mu mujyi wa Bukavu. Uyu mutwe wa 23 ko utazigera wongera kuba wakwinjira cyangwa se wagera hano rwose muri uyu mujyi wa Uvira. Ngira ngo muri kumva uko byifashe cyangwa se uko bihagaze, yewe kuba bimeze gutyo mu mujyi wa Uvira, menya ko ahitwa muri Bukavu kugeza uyu munsi ni agace bivuga ko turava Uvira nyuma y'uko umutekano wamaze gushimangirwa, nyuma y'uko hamaze kubaho kunitraliza aba barwanyi 23 ku buryo batakwinjira ahangaha muri bice bya Uvira. Nta kindi kintu kiza kuba gikurikiraho, amaso yose araza kuba ahanze mu mujyi cyangwa se areba mu mujyi wa Uvira. Ibyo ariko ngo bikaba bisaba imbaraga, ubushobozi ndetse gushyira hamwe, nk'uko ubuyobozi bw'intara Kivu y'Amajyepfo bubivuga. Guverineri w'intara Kivu y'Amajyepfo Jean Jacques Purusi yaje kuvuga ko rero cyangwa se yaje kugaragara atangaza amakuru yemeza neza ko igisirikare cya leta ya Congo FARDC cyo cyamaze kugera mu by'ukuri ahangaha, ubuyobozi bwamaze kuhagera. Uyu ni guverineri uyobora iki gice avuga ati rwose ntimugire ikibazo, guverinoma ikibazo cyari turakomeza kugenda tugikurikirana. Sasa rero nyuma y'uko M23 isotse ahangaha, biragaragara ko yari yateguye uburyo none bwo kongera kugaruka muri iki gice, kuko ubu abarwanyi ba 23 ngo barimo baravuga ko umujyi wa Uvira urimo gukorwa ibikorwa by'ihoterwa rikomeye cyane kandi bishingiye ko mu bwoko bw'abanyamurenge, ngo bityo hakaba hakenewe imbaraga zo kongera kugaruka, ndetse bakaba mu by'ukuri ngo basabye ngo bw'abanyamurenge gukomeza guharanira uburenganzira bwabo. Bivuze ngo ibi ngibi biri no gushyira abitwa twirwaneho muri iyi dosiye y'umujyi wa Uvira, nabo bagashobora kuba cyangwa se hakabaho ko bashobora kwerekeza muri uyu mujyi. Ngira ngo murabyumva ko Uvira iracyari, ntago mu by'ukuri Uvira twavuga ko yari yava mu kaga, kuko uyu munsi urumva ko ni bimwe bavuga ngo irimo iragerwa amajanja, ndetse kandi nanone usibye kugerwa amajanja iri mu menyo ya rubamba. Mw'abantu mwe n'ugusengera uyu mujyi wa Uvira, koko n'ukusengera ndetse n'abahatuye. Ni mu gihe imipaka ya Gatumba byavugaga ko ishobora gufungurwa mu masaha makeya ari imbere. Ibi bitigeze bibaho, usibye ko nyine biravuga ko bamwe mu bakomeye cyane bo ku rwego rwo hejuru iyi mipaka bakomeje kugenda bayikoresha mu ngendo, ariko bitari ibisanzwe kuvuga ngo mu by'ukuri abaturage bose barakomerewe kugira ngo bave mu Burundi berekeza no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, abandi bave muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bajye mu Burundi. Ibyo nabyo ugomba kuba wabimenya cyangwa se wabisobanukirwa. Amakuru atugeraho aravuga ko M23 nyuma yo gutsindwa mu by'ukuri mu mujyi wa Uvira bakomeje icengeza amatwara n'ubushukanyi bw'umutwe w'inyeshyamba wa 23, aho byahuriye kuri ku kudahinduka urukundo abaturage bakunda ngo igihugu cyabo n'ubushake bwo kubana mu mahoro n'abandi. Nubwo M23 yakoresheweho igitutu, biravuga ko uku kuva kwabo muri uyu mujyi wa Uvira byafashwe nk'ikinamico bateguye mu kugira ngo mu by'ukuri babashe kubona uburyo bwo kugaruka hano muri iki gice cyangwa se hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Uvira, nk'uko byatangajwe n'itangwa ry'amakuru rya leta ya Kongo n'ingabo za FARDC mu 2023 ushyigikiwe n'u Rwanda, nk'uko bivuga ngo wakoze ibikorwa byo kwimura ku gato bamwe mu banyamurenge mbere no mu gihe cyo kuva Uvira. Bamwe boherejwe mu Rwanda, ngo abandi boherezwa Kamanyura, ndetse abandi boherezwa Bukavu, ariko ngo byakozwe mu kubashakira umutekano nk'uko byavuzwe n'umutwe wa 23 ndetse no kubahungisha. Ariko ngo ibi nibyo bigiye gutuma ikibazo cya Uvira noneho kitava mu itangazamakuru kikagaruka kandi gifite ubukana. Aya makuru anemezwa n'amasoko atandukanye harimo n'abanyamurenge baba mu mahanga
bagize icyo batangaza bamagana izi mpunzi zatwawe ku gahato. Ku wa kabiri tariki 25/26 M23 yerekanye imbere y'itangazamakuru ryo mu gihugu ndetse n'iryo hanze abanyamurenge bamwe bivuga ko ngo bahunga itotezwa, bavuga ko bakorerwaga n'ingabo za FARDC, ngo kandi ibi nyamara ngo hari ikinamico igamije kubaka ishusho yuko ari abahohoterwa, nyamara igahisha ukuri gukomeye abantu bari barirukanywe ku gahato. Iminsi mike mbere yaho ngo habaye inama yabereye mu rusengero rw'abametodisti rwa Nyamyanda yitaburiye n'inyeshyamba ndetse n'abagize umuryango w'abanyamurenge mu karere ka gatatu. M23 yasabye abaturage gukurikira ingabo zayo mu gihe cyo kuva Uvira itatanze ibisobanuro bifatika, ndetse niho amajwi amwe yahagurukiye avuga ukuri. Baravuga bati ibi muri kubona ni ibintu birimo gukinwa, ni ibintu birimo gupangwa, ati mubyizere. Perezida w'umuryango w'abanyamurenge muri Uvira bita Munyoboke Ndatabaye yabwiye inyeshyamba amagambo akomeye cyane ariko ari mu rujijo, ati ntidusaba inkunga y'ubutabazi, turabasaba kudufasha gusubira Uvira, mudufashe buri wese n'ipataro ryo gusakara ku butaka bwe, ariko mbere na mbere mudufashe dusubire Uvira, icyo nicyo cyifuzo cyacu cya mbere. Umugore wo muri uwo muryango nawe yagaragaje umunaniro n'icyifuzo gikomeye cy'umuryango kubwo kwimuka, ati nta kintu twazanye, twaje ukumutubona, turasaba M23 gutwemerera gusubira Uvira, turananiwe guhora dutwaye abana ku migongo yacu. N'abaturage rero bo mu bwoko bw'abanyamurenge bagaragaza ko mu by'ukuri hagikeneye imbaraga n'ubushobozi mu gushaka uburyo bwo gusubira muri Uvira. Aya magambo agaragaza ukuri ko kwari kwaribagiranye kubera icengezamatwara. Abanyamurenge si umuryango umwe uje igitekerezo kimwe, kandi ngo ntibahuje umugambi n'imitwe yitwaje intwaro. Mbere yuko M23 igera Uvira, abanyamurenge kimwe n'abandi baturage bashyigikiraga ibikorwa by'ingabo za Kongo n'ingamba zo guteza imbere kubana mu mahoro. Atariko kugeza uyu munsi hari ikibazo. Mu kwezi k'Ukuboza, ubwo ni mu kwezi kwa 12 gushize, uyu mugabo Munyoboke Ndatabaye yari yaragize ati umuryango w'abanyamurenge ukora cyane mu kugarura amahoro, turahaguma mu mujyi, ntitwiteguye kuvamo, ntidushobora guhunga igihugu cyacu, turahamagira abanyekongo bose guteza imbere ubumwe n'imibane myiza hagati y'amoko. Uyu munsi aya magambo afite uburemere bukomeye kurushaho, asenya umugambi wa M23 wo gukoresha umuryango umwe nk'igikoresho cyo gushyigikira politike n'intambara yayo. Uvira, abanyamurenge kimwe n'abandi banyekongo bagaragaza urukundo rwabo ku butaka bwabo, ku mahoro ndetse no ku mibereho ihuriweho, nta buryarya bushobora gusibanganya ukuri ku baturage bo mu burasirazuba bwa Kongo, ngo ntibanagenewe guhora bacitsemo ibice. Icyifuzo cyabo kiracyari kimwe, kubana mu mahoro batekanye mu gihugu cyubaha buri muturage wese, muri icyo cyubahiro gihureho niho haboneka igisubizo kiruta intwaro ndetse n'icengezamatwara, nk'uko uyu muryango w'abanyamurenge uhakana mu by'ukuri amakuru avuga ko FARDC igisirikare cya leta Kongo kugera muri Uvira baba mu by'ukuri bakoreye ibikorwa byo kubahohotera. Dukomeje rero n'izindi ngingo. Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Perezida Donald Trump yerekanye ikibazo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibiro bya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, White House, byasohoye inyandiko igaragaza ibyo bise intsinzi ya 365 mu minsi 365 mu rwego rwo kwizihiza umwaka wa mbere wa manda ya kabiri ya Perezida Donald John Trump. Iyi nyandiko yibanze cyane ku bya politike yo mu gihugu cya Amerika no ku mubano wacyo n'ibindi bihugu ku rwego mpuzamahanga, ariko inagaruka no kuri Afurika, harimo n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nk'uko bigaragara muri iyo nyandiko, ubutegetsi bwa Trump buvuga ko bwaganiriye kandi bukageza ku mahoro hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda ingingo y'145 gusa. Nta busobanuro burambuye byatanzwe ku buryo aya mahoro yagizwemo uruhare, ibyo ashingiyeho cyangwa uko yashyizwe mu bikorwa. Iyo nyandiko inagaruka no ku bindi bihugu byo muri Afurika. Ibiro bya Perezida wa Amerika bivuga ko byagize uruhare mu koroshya isinywa ry'amasezerano y'amahoro hagati ya Misiri na Ethiopia. Haravugwamo kandi ibitero by'igisirikare cya Amerika byibasiye abayobozi b'umutwe w'iterabwoba wa leta ya Kisilamu Islamic State muri Nigeria. Byongeye, inyandiko ivuga ko Amerika yakiriye impunzi z'abanyafurika b'abazungu
ziturutse muri Afurika y'Epfo. Ingingo y'176 igihugu cya Somalia nacyo ngo kiravugwa, aho bivugwa ko ibyemezo bijyanye n'abimukira birimo guhagarika gahunda y'uburinzi bw'agateganyo na temporary protected status ku baturage bamwe bo muri icyo gihugu. Amerika rero nyine mu byo yagaragaje nk'ibyaranze manda umwaka wa mbere wa manda ya kabiri ya Perezida Donald Trump, mu by'ukuri mu byo bashimye ngo nuko habashije no kubaho igikorwa cyo cyateye intambwe yo kunga ibihugu bibiri ari by'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Dukomeje, Lieutenant General Philemon Yeva Ilunga wahoze ari umuyobozi w'agace ka gatatu k'ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC kagizwe n'intara za Kivu y'Amajyaruguru, Kivu y'Amajyepfo, Ituri, Minema ndetse na Chopo, arimo kuburanishwa aho ashinjwa ibyaha bikomeye nk'uko umushinjacyaha mukuru abivuga. Ibi birego byatumye afungwa guhera muri Nzeri 2022 uha akabashize hafi imyaka 3. Mu byaha ashinjwa harimo ubugambanyi, gushishikariza abasirikare gukora ibikorwa binyuranyije n'inshingano zabo n'amategeko agenga igisirikare, ndetse no kugirana umubano w'ibanga n'igihugu cy'amahanga cyane cyane u Rwanda. Mu rubanza rwabaye kuwa kabiri tariki 20 Mutarama 2026 mbere y'urukiko rukuru rwa gisirikare, General Philemon Yeva yahakanye yivuye inyuma ibyo aregwa byose, yemeje ko koko hari ubutumwa yigeze kubona kuri telefone ye, ariko avuga ko atari ubwo umushinjacyaha avuga. Yasobanuye kubwo ubutumwa bwari buturutse kuri nimero atazi kandi itari mu rutonde rwa nimero ze. Yavuze kandi ko ubwo butumwa bwari bwoherejwe na General Major Peter Chirimwami Nkuba wari umuyobozi w'ibikorwa bya gisirikare bya Sukora ya kabiri muri Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo. Bombi nk'uko Yeva abivuga babufashe nk'intambara yo mu bitekerezo igamije kubaharabika. Agira ati, ubutumwa buvuga ko dukorana n'abarwanyi ba FDLR kugira ngo habeho kuduharabika. Twari mu nama, General Chirimwami azambwira ko ari intambara mu bitekerezo. Nanjye namubwiye ko nari nabonye ubutumwa nk'ubwo buturutse ku muntu ntazi kuri nimero itazwi. General Philemon Yeva ashimangira ko atigeze abona cyangwa yakira ubutumwa burimo umugambi wo kugirira nabi igihugu cyangwa buvuga ubufatanye n'abantu bo mu nzego z'u Rwanda, cyane cyane James Kabarebe avuga ko atanamuzi na gato, ndetse yavuze ko ayo magambo yayumvise bwa mbere ayumviye mu rukiko. Yasabye umushinjacyaha kugaragaza ibimenyetso bifatika by'uko ubwo butumwa buvugwa bwigeze bugera kuri telefone ye, kuko we abihakana. Mbere y'iki cyiciro cy'urubanza, urukiko rukuru rwa gisirikare rwari rumaze gusuzuma inzitizi zashyizwe ahagaragara n'abunganizi ba General Yeva zirimo kutagira ubushake ku rukiko, kuba yarirukanywe nta burenganzira bwa Perezida wa Repubulika, ifungwa ritemewe n'amategeko, ndetse no kudahabwa icyubahiro gikwiye. Urukiko rwemeje ko ibyo birego byakiriwe ariko bidafite ishingiro, rutegeka ko iperereza n'urubanza bikomeza. General Philemon Yeva akekwaho kuba yaragiranye imikoranire n'abantu bo mu muryango wa James Kabarebe kuva 2020. Yari yarasubijwe mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'umuyobozi w'agace ka gatatu k'ingabo, kamwe mu tugize igisirikare dufite akamaro gakomeye mu mutekano w'igihugu. Philemon Yeva azwi ku izina rya Tigre, abarirwa mu basirikare bakuru bakomoka mu gice cya Grand Katanga. Bamwe mu banyapolitiki barimo na Joseph Kabila wahoze ari perezida wa Repubulika bakunze kuvuga ko abasirikare bakomoka muri ako gace basigajwe inyuma ku butegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi. Ibirego ariko byagiye bihakanwa kenshi n'ingabo za FARDC, aho umuvugizi wazo Sylvain Ekenge avuga ko mu gisirikare nta vangura rishingiye ku bwoko cyangwa ku gace, kandi ko ifungwa ry'abasirikare rikorwa hakurikijwe amategeko ya gisirikare gusa. Aho ni mu rukiko rero rwa Lieutenant General Philemon Yeva. Dukubitiye no ku zindi ngingo, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ububiligi Maxime Prevot kuwa kabiri tariki 20 Mutarama yashishikarije ko haba ibiganiro bya politike buriho na bose mu Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bigamije gushaka umuti urambye w'amakimbirane ari mu gihugu. Yabitangarije ari mu nama mpuzamahanga y'ubukungu i Davos yabereye mu Busuwisi. Abinyujije ku rubuga rwe rwa X, Maxime Prevot yagaragaje ko Ububiligi na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bihuje imyumvire ku bijyanye no gukemura amakimbirane yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Agira ati, twongeye gushimangira ubushake bwacu bwo gushakira umuti w'amahoro amakimbirane ari mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kubahiriza ubusugire bw'ubutaka bwayo, ndetse no gushyigikira ibiganiro bya politike buriho na bose. Yanashimangiye ko Ububiligi bukomeza kuba umufatanyabikorwa w'ingenzi
wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wiyemeje gukangurira ibihugu by'Uburayi kugira uruhare rugaragara mu gukemura ibibazo bikomeye by'ubutabazi byugarije abaturage batuye mu duce twafashwa n'inyeshyamba. Iyi nama ya Davos yabaye mu gihe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iri mu bikorwa bikomeye bya diplomasi ishaka gushimangira inkunga mpuzamahanga igamije gusaba ko ingabo z'amahanga n'abazifasha bava burundu ku butaka bwa Kongo. Guverinoma y'Ububiligi yafashije ayo mahirwe yongeye kwemeza ko ishyigikiye byimazeyo ubusugire n'ubwigenge bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane cyane mu guhangana n'ibitero biri mu burasirazuba bw'igihugu. Andi makuru atugeraho, Guverineri w'Intara Kivu y'Amajyepfo Jean-Jacques Purusi Sadiki yemeje ko ubuzima bwasubiye mu murongo wabwo mu mujyi wa Uvira nyuma y'uko inyeshyamba za 23 zifatanyije ndetse n'u Rwanda nk'uko byavuzwe ngo zibuvuyemo. Ibi yabitangarije mu kiganiro Dialogue entre Congolais cyaciye kuri Radio Okapi ku wa kabiri ku itariki 20 Mutarama. Yashimangiye ko umutekano wifashe neza muri uwo mujyi w'ingirakamaro wa Kivu y'Epfo kandi kubu ugenzurwa n'ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ashingiye kuri imiterere y'umutekano, Guverineri Jean-Jacques Purusi Sadiki yatangaje ko ubuyobozi bwa leta bugiye kongera gusubizwaho vuba muri aka gace k'igihugu. Yongeye ko guverinoma ndetse n'ubuyobozi bw'Intara Kivu y'Amajyepfo bakurikiranaga hafi uko ibintu byifashe ndetse bizimukira ku mugaragaro muri Uvira mu minsi iri imbere kugira ngo ihahurize ibikorwa byo kuyobora umujyi ndetse no kuwusubiza mu ituze rirambye. Hari guhamagarira impunzi n'abimuwe gutaha. Guverineri yanifashishije uwo mwanya ahamagarira abanyekongo benshi bahunze ihohoterwa n'intambara gutaha. Yasabye by'umwihariko impunzi ziri mu bihugu bihana imbibi na Kongo cyane cyane mu Burundi ndetse no muri Tanzania kimwe n'abimuwe imbere mu gihugu kuhaguruka mu ngo zabo. Ati umutekano uragarutse, turabahamagarira bene wacu bose gutaha kugira ngo